umugore wange barahamu ayi bamunwariye muri getho z'abajama koko si ananyi mari nzerengeje bitaro ayi gani bamujyane ningi wari randi rudi nibamutware ningi wera randi rudi ubu madamu tugeze ku muhanda ati stop nidusubire inyuma ati ubungubu ngiye kwa Kazungu ati stop ni mugore wange ugiye ugiye hehe ati ubu ngiye muri getho kwa Kazungu igihe ngiye ntigiye nzagaruka ubu yarabyaye cyangwa se yarapfuye ariko se madamu wawe ko numva ari ikirumbo yagucitse wowe ureba hehe ibyago byanjye bikomeje kungora namukobwa nsoragira ngo ndi Kazungu bamubwire muze kudandabirana utagiye kunyara mu myenda igisigaye ni ukwituma mu myenda ukwa butuma bari kwa Kazungu ariko icyo nawe wowe ubwawe utazi nuko narigangaye amafaranga abiri bayita ingurune niyo mpamvu uzagundama ibyo barisha abiri ya nyana y'imbwa nuko ndebe uri gufata videwo kashi butizi barakuruze bajye bagushyiramo ngo bari gutera dore ni izimbwa nizo zatumye abakobwa batwara